ijuru riramufite ariko riri kumurekura kugira ngo urubyaro rwakira agakiza. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ijuru riri kumurekura. Turahari kugira ngo tubwire abantu ngo nimwitegura raje, mwitegura raje. Ijwi rimubanziriza. Turabwira abantu iby'amahoro, turabwira ngo nimumwitegure kuko araje. Kandi muri mbye ravuze ngo kwishime mu mitima yacu kuko imuhira ari hafi, ngo duhumure tuzaruhu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Rega agakiza karasohoye, agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ese niba agakiza katwegereye kuruta igihe twizereye, ese karabaye cyangwa kazaba? Niba agakiza katwegereye kuruta igihe twizereye, ese karabaye cyangwa ntikabaye? Ntabwo agakiza igihe cyo gusohora kw'agakiza nicyo tugiye kwinjiramo. Gusohora kw'agakiza biri kumwe n'ubwiza bw'uburyo bwinshi. Imana ishimwe. Agakiza icyo cyitwa salvation ni final deliverance, ni ukuba delivered mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Nicyo ngicyo dutegereje, icyo nicyo kije, nicyo kiri imbere. Kongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ni inshuti ndetse n'umuvandimwe wanyu Deni Rurangwa ubasuhuza. Uyu ni umwanya w'igiciro n'umwanya w'icyubahiro wo kumva ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro twahawe kugira ngo tubagezeho muri iki gihe, kuko ni igihe kidasanzwe. Iki ni ikindi gihe kije kugira ngo sobanukirwe ibyacyo. Iki ni igihe gishya kiri mu kindi gihe. Ndi gusobanura ibihe mu gihe. Ni igihe cyo gusobanura ibihe mu gihe. Ubwo rero ugomba kuba maso, ugomba kumva ukaba maso, kubera ko agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge mbere yo kwinjira mu ijambo. Mwami Imana yacu, tugushimiye kuko wera kandi tugushimiye yuko ukiranuka. Ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni umucyo, ijambo ryawe ni imbaraga, ijambo ryawe ni ubushobozi, ijambo ryawe ni ukubaho. Niryo waremesheje ijuru, niryo waremesheje isi n'ibiyirimo. N'uyu munsi riracyarema, n'uyu munsi riri bureme. Turagushimiye kuko rikoze umurimo ukomeye kandi rihinduye ibintu byinshi, bitanze icyerekezo gishya ku bantu mu isi. Abantu baguhindukiriye kandi abantu bagiye mu nzira y'ukuri, abantu bari kubona ubugingo buhoraho bubonerwa muri Kristo Yesu. Turagushimiye kuko uri kumwe natwe. Tubero n'ikibi cyawe mu izina ryawe rya Yesu, amen. Hari mu mwaka wa 2014 mu kwezi kwa 9, nari ndyamye ngiye kubona ngira iyerekwa. Mbona ngo nasaga nuri ahantu, nkabona ibyo ari byo byose ni mu ijuru. Niko nabyumvaga, ni mu kirere ariko ahantu kuri. Aho hantu naratangaye uburyo hari hameze. Ntabwo uko nabonaga mpagenda, ntabwo nagendeshaga amaguru aya ngaya asanzwe, ahubwo numvaga ari umuntu agendera mu mwuka. Ntabwo amaguru yashoboraga gukora hasi, kumva ntaho ufashe, usa n'umuntu uri mu kirere, unaviga mu kirere. Noneho muri icyo
kirere nari ndimo ngiye kubona mbona undi muntu aho ngaho ariko we yarahagaze. Mu bintu rero byantangaje ni ukubona ngewe ndashobora guhagarara hasi ku butaka ariko uwo narebaga nkabona arahagaze. Noneho numva muri jyewe afite gahunda yo kumanuka ku isi, yo kuza ku isi. None mubaza ikibazo, nabwira ngo tuyobore inzira itugeza ku isi, kuko nabonaga nyine ari mu kirere, mu yindi, niba nayita mu yindi planete, niba narinda mu bundi bwami simbizi rwose, niba ariho tujya twita mu ijuru, ubwo ngubwo naho ngaho, ariko nuko nguko nabibonaga. Noneho mbona anyoboye icyerekezo ngo kinyereka inzira igana mu isi, kuko iyo aza kuba anyeretse mu kindi cyerekezo ngo nabonaga munashobora kugwa mu zindi planete zitari isi, ariko icyerekezo yanyerekejemo mbona ngo nahangaha, nabonaga ari mu kuboko kw'iburyo ngo ni mu isi. Ariko nkumva muri jyewe ngo nubwo anyoboye inzira igana mu isi ngo nawe ari inyuma aza. Nuko nguko nabyumvaga mu mutima wanjye, ntiyabimbwiye, ariko nuko nguko nabyumvaga mu mutima wanjye. Hari muri 2014 mu kwezi kwa 9 ndamanuka, nabonaga kumanuka nari mfite ikintu gisa na balo ariyo tumanukiraho, nkabona ariyo mfashe gutyo ukuntu, noneho ngo ariyo irimo imbaraga z'umwuka zituma mbasha kumanuka. Navuye mu gice cya mbere yari arimo, nza ku gice cya kabiri, nkabura icyo gice cya kabiri ni ahantu hari ubuzima rwose. Ndenza aho ngaho njya ku gice cya gatatu ngo ngiye kubona mbona mu isi. Mbonye mu isi ngo mbona no mu Rwanda. Ndamanuka, uko namanukaga muri icyo kirere nerekeza hasi ku isi, niko cya gikoresho namanukiragaho kimeze nka balo cyangwa umupira uyu nguyu bakina, ngo umwuka wari urimo, imbaraga zakoraga zari ziri muri icyo gikoresho, numvaga arizo zidutwara ari nka karubira. Ariko uko manuka nkumva izo mbaraga ziri kugenda zigabanukamo. Ngiye kubona rero mbona ngeze hejuru y'ikirere cy'u Rwanda. Ngeze hejuru y'ikirere cy'u Rwanda, za mbaraga nazo zasaga nizirangiye muri cya gikoresho. Ngwa ku butaka hasi muri cya gikoresho, mbona hasigaye yari nka balo, umwuka wose wagiyemo, umaze kujyamo mbona ngo sigaranye akantu k'agatambaro kameze nka mushwara. Aho ngaho rero ku isi nageze, mbona ngeze mu Rwanda, ndabwirwa ngo ni ku isi mu Rwanda i Kigali. Nuko nguko numvise utumwe i Kigali, ni ku isi mu Rwanda i Kigali. Noneho ngo mbona kagatambaro nasigaranye kameze nka mushwari kavuyemo imbaraga zikomeye zihindura ibintu byinshi, ngo havuyemo ibitangaza byakoretse, ngo mbona bigize iherezo. Hari mu mwaka wa 2014 mu kwezi kwa 9. Igitumye ntangirira kuri iyo nkuru ni iyi, nuko uwanyoboye inzira yantumye ku isi mu Rwanda i Kigali, kandi mbona ari inyuma aza. Hari muri 2014 mu kwezi kwa 9. Uko rero iminsi yagiye iza kugeza ubu ngubu, ngenda numva tugeze mu mwaka wa 2019, hafi mu kwezi kwa 10 kwezi kwa 12, ntangira nanone kwakira message zimbwira ngo bwira abantu ngo nimwitegure kuko Yesu araje. Mwitegure kuko Yesu araje. Kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Ngo bwira abantu ngo Yesu araje. Ngo kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Mu mwaka wa 2019 mu mpera zaho
mu mwaka wa 2020 rero natangiye kwigisha mbwira abantu ngo Yesu araje, kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Muvandimwe, aho uri hose mu isi, ndagira ngo nkumenyeshe ngo umwami Yesu Kristo araje, kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Ibimenyetso bigiye gusimburanwa n'ibindi. Ikimenyetso kizajya kivaho hazi ikindi. Kubera ko umwami Yesu Kristo araje. Nubwo butumwa, kandi ubwo butumwa rero ntabwo ari ubutumwa bwo gutera abantu ubwoba, ni ubutumwa ahubwo bw'amahoro, ni ubutumwa bwo gukangura. Kubera ko Yesu Kristo ntabwo aje nk'umujura, ahubwo Yesu Kristo aje nk'umushyitsi. Haleluya. Ntabwo Yesu Kristo aje nk'umujura, Yesu Kristo aje nk'umushyitsi. Umushyitsi rero yagiye kuza arateguza. Niyo mpamvu iki gihe ari igihe cyo gutegura abantu, ni igihe cyo gutegura urubyaro, ni igihe cyo gutegura umwana, ni igihe cyo gutegura umugeni, kugira ngo yitegure kuko umushyitsi w'icyubahiro araje. Twihuse, reka dusome igitabo cy'Abaroma ibice 13 umurongo wa 11 n'umurongo wa 12. Abaroma 13 umurongo wa 11 n'uwa 12 ayaho. Nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda gucya. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda gucya. Twihuse twongere dusome muri icyo gitabo cy'Abaroma igice cy'icumi umurongo wa 14. Ngo ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bakumva bate ari ntawe babwirije? Kandi babwiriza bate batatumwe? Umva, ngo ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bakumva bate ari ntawe babwirije? Kandi babwiriza bate batatumwe? Ni ikibazo gikomeye cyane. Isi yose muri rusange irasenga, kandi uko gusenga irasenga Imana, kandi uko gusenga ni ukwambaza umuremyi. Ariko umva ikibazo, ngo mbese baramwambaza bate bataramwizera? Ni ukuvuga ngo mbere yo kwambaza, mbere yo gusenga, mbere yo kuramya, ugomba kuba wizera uwuramya. Ni ukuvuga ngo umufitemo icyizere, umufitemo ibyiringiro, umwizeyemo ubushobozi, imbaraga, byose ubyizerera muri we. Noneho rero kugira ngo umwizere, nuko ugomba kubanza kumwumva. Ariko si uramwumva gute ari ntawe wakubwirije? Ikibazo, isi yose irabwiriza. Isi hafi 2/3 by'abayituye n'abakristo. Wakwibaza uti mbese aba bantu ntabwo babwirije? Umva noneho ku murongo wa 15 ngo kandi babwiriza bate batatumwe. Cyo kibazo gihari, ngo mbese babwiriza bate batatumwe? Ngo kwa gakiza gasohoye katwegereye kuruta igihe twizereye, kandi umwami akabaje kugira ngo ajyane umugeni. Aje kureba umugeni. Kubera icyo aje kureba umugeni? Aje kureba abamwambaza bari mu isi. Ariko si ikibazo, baramwambaza bate bataramwizera? Kandi baramwizera bate bataramwumva? Kandi baramwumva bate ari ntawe wababwirije? Kandi barabwiriza bate ari nta batatumwe? Iyo umuntu atumwe ahabwa ubutumwa, kandi ubwo butumwa abutanga nk'uko yabuhawe, ntagabanya ntiyongera. Uwamutumye ni uzi kiri buturuke mu butumwa yamuhaye. Niba ubutumwa buvuga ngo umwami araje, Kristo Yesu araje, kandi ibimenyetso bye bikaba byihuta kugaragara, bigaragara iburyo n'ibumoso, agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Natangiye mbabwira ko
ari cyo gushyiraho fondasiyo. Fondasiyo ninde? Ni Kristo. Abahanuzi bose bahanuye barondoye ibyako gakiza, barondora iby'imibabaro ya Kristo itari yaba, ngo n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwagombaga kuyiheruka. Ijambo ry'Imana ikiri muri iyi Bibiliya kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe bivuga ibyo bintu. Biravuga iby'agakiza, bikavuga iby'ubuntu bwa Kristo, bikavuga iby'imibabaro ya Kristo, bikavuga n'iby'ubwiza bw'uburyo bwinshi bugomba guheruka iyo mibabaro. Mana ishimwe cyane. Kuva ku muntu wa mbere, kuko agakiza ni umurimo Imana umuremyi yiteguriye kuva kera kose isi itari yaremwa. Hari umushinga urambye, hari umushinga Imana yateguye isi itari yaremwa. Uwo mushinga rero niwo tugenderamo, uwo mushinga niwo dukoreramo, uwo mushinga niwo twumviramo, kuko Imana niyo iduhamagara, ikaduhamagara muri gahunda yayo, kuko si Imana ifashwa, ntabwo ari Imana ifashwa. Ndaruva abantu bavuga ngo Imana ifasha uwifashije. Ntabwo Imana ifashwa. Imana irafasha ntifashwa. Imana irayobora ntiyoborwa. Nta muntu yigira inama, iduhamagara mu migambi yayo, twebwe tukayigenderamo. Ntabwo dusenga tuyibwira ibi nibi, kuko si twebwe tuyiyobora, ahubwo umwuka wayo muri twebwe niwo tuyobora uko dusenga, uko dusaba accordingly, bitewe nuko umugambi wayo umeze. Ntabwo twebwe dusenga ngo Mana tubwire. Ntabwo Imana ari ikintu babwira, oya, ntabwo iyoborwa. Ntabwo iyoborwa. Imana irayobora ntiyoborwa. Ntabwo Imana ari twa dusimba bita ngo niba sinzi biterwa n'agacu umuntu harimo ngo inyamatanga, kakandi bavuga ngo vuga, iravuga sura yivugisha. Ntabwo umugambi Imana ifite, yari ifite kandi uri gukorwa, nuko umugambi wayo w'ikirenga, umwuzuro wayo, nuko isa n'umuntu, umuntu asa nayo igasa nawe. Niyo final project yayo, nuko iba mu muntu, umuntu nawe akaba muri yo. Intego, umugambi w'ubuntu bw'Imana mu mibabaro ya Kristo kwari ukugira ngo umuntu, Imana izazibe umuntu nawe abeyo, kandi ibyo bigakorwa nta muntu ubigizemo uruhare. Amen. Nta muntu ubigizemo uruhare. Kubera iki? Kubera ko ntabwo ari umuntu ukoresha Imana. Donc definition noneho y'ubuntu ni iki? Definition, hari umugambi n'intego by'ubuntu bw'Imana byakomotse mu mibabaro ya Kristo. Do umva intego, a definition, ubuntu ni iki? Ni urukundo rw'Imana, kubabarira kwayo no kugirira neza abantu batari babikwiriye, batanabitsindiye. Umva, ubuntu ni iki kandi batabitsindiye? Intego nyamukuru y'ubwo buntu yari iyihe? Yari uko Imana iba umuntu nawe akaba Imana. Ibyo rero bikaba umuntu atabigizemo uruhare. Haleluya. Ibyo ngibyo bikaba umuntu atabigizemo uruhare. Ntabwo umuntu ashobora kuba Imana abigizemo uruhare. Ntabwo umuntu ashobora kuba nkayo we abigizemo uruhare. Yo ubwayo bituruka mu gushaka kwayo, kuko ni umugambi wayo w'iteka ryose, ni ibintu yagambiriye. Erega ahantu ibintu bipfira ariho ubuyobe bwuzuriye isi, nuko abantu babwiye abandi ngo biva mu gusenga. Ibiki biva mu gusenga? Ni ibiki biva mu gusenga? Abasenga se nibo bafite byinshi? Abasenga se nibo bamerewe neza? Basenga gute se bataramwizera? Bamwizera gute se bataramwumva? Bakumva gute se ntawo babwirije? Babwirizwa gute se ntawo batumye? Tuzasobanura. So ubu butumwa ni ubutumwa bufite intego, bufite intego ikomeye. Ni iyihe iyo ntego? Ni intego yo gutandukanya imbyaro ebyiri. Buriya kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe
havugamo n'imbyaro ebyiri, havugamo urubyaro rw'umwuka, hakavugamo n'urubyaro rw'umubiri. Urubyaro rw'umwuka ari rwo rugomba kuyobora urubyaro rw'umubiri. Nivuga gutyo ntiwumve ibi bintu byacu bya kamere bisanzwe ngo uzatuzamura. Iyo tuvuga glory, iyo tuvuga ubwiza bw'uburyo bwinshi, ntukumve ibiryo, ntukumve imyambaro, ntukumve gutura mu mazu. Oya, ntabwo ari byo mvuga, ndavuga iby'ubwami bw'Imana. Ikikubwira inyigisho z'ibinyoma nuko zivuga Yesu zikarangiriza mu biryo, zivuga Yesu zikarangiriza mu myambaro, zivuga Yesu zikarangiriza mu bintu. Iri jambo ntabwo ari ibyo, ntabwo ari ibiryo, ntabwo ari ibiryo. Nusoma, nushaka usome Amunoni akinda mushiki we Tamari, bikarangira utabonyemo Kristo, you are wrong. Nusoma ibyo ngibyo ukarangiza utabonyemo ibintu bine, umenye ngo ibyo urimo ni ukubeshya. Ntabwo iri jambo rivuga ibyo kurya by'umubiri, rivuga ibyo kurya by'umwuka. Ntabwo iri jambo rivuga ibyo kurya by'umubiri, riravuga ibyo kurya by'umwuka. Rero kugira ni igihe cyo gutunganya umugeni, umwana, urubyaro rwa Kristo. Ni ugutandukanya urubyaro rwa Kristo n'urubyaro rw'umubiri. Kandi nta yindi ntego ari ukugira ngo uw'umwuka ayobore uw'umubiri, kugira ngo ashyikirize Kristo byose, kuko Kristo byose niwe byeguriwe, bikegurirwa n'abana aribo turibo. Rero izo mbyaro zigomba gutandukana, umutwe ukaba umutwe, umubiri ukaba umubiri. Ntabwo umubiri ari uyobora umutwe, umutwe uyobora umubiri, kuko ubwami bw'ijuru nibwo butegeka isi. Ntabwo ari ubwami bw'isi butegeka ubw'ijuru ngo ibyo ushaka bikorwe mu isi nkuko bikorwa mu ijuru. Amabwiriza ava mu ijuru akaza akayobora isi, nibyo umwuka wera ari kugorora. Ntabwo isi ari iyobora ijuru, ahubwo ijuru riyobora isi. Rero gucurama nuko isi ishaka kuyobora ijuru, noneho ijuru rikajya hasi. Naho ngaho naho umubiri ushaka kuyobora umwuka, kandi umwuka ari ugomba kuyobora umubiri. Ibyo rero ni iki? Ni ukuvuga ngo Imana muri Kristo Yesu niwe mutwe, ibindi byose ni umubiri. Ni igihe cyo gutandukanya rero ibyo ngibyo. Nibyo Bibiliya ivuga, gutandukanya intama n'ihene. Ni igihe cyo gutandukanya intama n'ihene. Intama ni bande? Ihene ni zihe? Intama n'urubyaro rwa Kristo, ihene n'urubyaro rw'umubiri. Ni igihe cyo gutandukanya urukungu n'amasaka. Ni igihe cyo gutandukanya iby'ibumoso n'iby'iburyo. Ni igihe cyo gutandukanya ibyuma n'ibumba. Ni igihe cyo gutandukanya imoso n'indyo. Ntabwo ari ibintu bizaba igihe kije. Igihe kije cyo ni ikindi, igihe kije cyo ni ikindi. Iki gihe turimo ntabwo gutandukanya ihene n'intama bizaba mu ijuru. Oya, iki cyo gihe cyo gutandukanya ihene n'intama. Ubu turi kuvugana, ihene zirajya aha, intama zikajya aha. Intama rero iyo zumvise ijwi zirakurikira. Ihene ziba ziraho. Ihene ni iki? Ni urusaku. Ihene zirangwa n'urusaku. Nukumva ijambo rya Kristo, aho kugira ngo umuntu aritware rizana abantu mu bugingo buhoraho, ahubwo rikabatwara ribajyana mu nda, kuko Imana ni inda. Imana yabo ngabo ni inda. Ikiro ni igihe cyo gutandukanya ibyo bintu, urukungu mu masaka, ubutware bw'icyuma bugatandukana n'ubutware bw'ibumba. Icyuma ni iki? Icyuma ni ubwami bwa Kristo, ibumba ni ubwami bw'umuntu. Ihene ni ubwami bw'umuntu, intama ni ubwami bwa Kristo. Imoso ni mu bantu, iburyo ni mu Mana. Petero ngo agiye kuroba, yari kumwe na Yesu. Igihe kigeze Yesu agiye, ngo Petero arimanukira asubira mu byo kuroba, watwara n'abagenzi be baramukurikira. Ijambo riravuga ngo yarimo kurobera ibumoso, yari ari gukorera ibumoso. Imoso ni iki?
imoso irakora, ariko umuntu ukoresha imoso bamwita gauche, bamwita maladroit, nubwo yandika nubwo akora ariko akoresha imoso. Mu moso rero birakora, mu moso birakora. Apostle w'imoso, prophete w'imoso, pastor w'imoso, preacher w'imoso, evangelist w'imoso, bari ibumoso. Icyo gihe ibitangaza bikorekera imoso, ubutumwa bubwiririzwa ibumoso, ibintu byose birangirira ibumoso. N'abantu barangirira hehe? Mu rupfu, kuko ntabwo bakurwa mu rupfu ngo binjizwe mu bugingo. Kandi uwo niwo murimo wari ugambiriwe, niwo murimo w'ubuntu. Imibabaro ya Kristo Yesu yari igamije ko abantu bava mu rupfu bakinjira mu bugingo buhoraho. Haleluya. Kuvana abantu mu rupfu bakinjizwa mu bugingo buhoraho niyo ntego. Umuntu rero kugira ngo avuke, kugira ngo abe umwana w'Imana, niyo nzira. Nicyo abahanuzi bose bahanuraga, nicyo bakoze. Ariko no gutandukanya imbyaro ebyiri, urubyaro rw'Imana n'urubyaro rw'umuntu. Imana ishimwe cyane, nicyo ngicyo cyari kigamijwe. Rero ni igihe cyo gutandukanya izo ngibyo, ni igihe cyo gutandukanya ibyo ngibyo, kuko ni igihe cyo kweza, ni igihe cyo gutunganya, kugira ngo umwana wisumba byose yumve kandi amenye ngo umukwaraje, umukwaraje, kuko igihe kirageze kugira ngo umukwaze. Imana ishimwe cyane. Agakiza rero karatwegereye kuruta igihe cyose twizereye. Dusome Abaheburayo igice cya 9. Abaheburayo igice cy'ikenda, dusome umurongo 28. Abaheburayo igice cya 9 umurongo 28. Dusome twihuse. Dusome no 27 kugira ngo twumve neza. Ngo kandi nkuko abantu bagenewe gupfa rimwe, hanyuma yaho hakaza urubanza, niko na Kristo amaze gutambwa rimwe ngo yishireho ibyaha bya benshi, azaboneka ubwa kabiri atazanywe no kwitambira ibyaha, abonekerere abamutegereza kubazanira agakiza. Nakubwiye ko muri fondation turi gushyiraho, fezi ya mbere ihanurwa muri iki gitabo cyitwa Bibiliya. Ubu buhanuzi bwose bwahanuye iby'Imana izazikaba umuntu mu isi. Imana ishimwe. Bwahanuye iby'Imana izava mu ijuru ikaza ikambara umubiri mu isi. Ibyavugwaga byose, ibyakorwaga byose, nicyo ngicyo byari bigamije. Adamu wa mbere woherejwe, icyo yaraje guhanura nuko hazabaho igikorwa cyo kwitambira ibyaha. Reka nkubwire ikibazo ufite. Abantu bazi ko ibyaha ari ibyo bakora. Ese ni ibyaha byane? Rega ntabwo umuntu ari umunyabyaha. Oya, ntabwo umuntu ari umunyabyaha. Soma Ibyahishuwe 12. Ubundi nusoma ijambo Ibyahishuwe 12, naho hari intambara y'inzaro ebyiri. Urubyaro rw'Imana n'urubyaro rwa Satani. Urubyaro rw'Imana n'urubyaro rwa Satani. Kwitambira ibyaha, kwitambira icyaha. Icyaha cyaturutse he, cyabaye cyane kugira ngo kiberamifiye, kigere ku muntu cyari kivuye he. Ibyahishuwe 12:7. Mu ijuru habaho intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo, kibanesha. Kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo yanzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunyanwa nacyo. Uyu murimo
iki cyaha cyabaye mu ijuru gikozwe na marayika ari we wiswe Satani, ari we cya kiyoka cyavuganye n'umuntu wa mbere muri Edeni. Naho ngaho icyaha cyabereye, kuko naho ngaho igitambo cyanabereye, kuko ni igitambo cyakorewe mu mwuka kiza kwimanifesta mu isi. Nicyo gituma Imana yabwiye Adamu, iramubwira ngo umunsi wariye kuri kiriya giti cy'ubwenge mumenyesha ikibi n'ikiza no gupfa uzapfa. Imana yabwiye Adamu urupfu kandi no atarakora n'ikibi, nuko yamubwiraga ibyabayeho. Ijambo rikimara gusohoka, ubuhanuzi buvuye mu ijuru, buvuye ku Mana, bwakirwa n'umuntu wa mbere, kandi uwo muntu ashyiriweho kugira ngo atangire gukora umurimo. Niwe uzanyuruzwamo inzira yo guha yibigiye kuzaba, ari Kristo Yesu wagombaga kuzaza, kuko icyo gitambo cyatambiwe mu ijuru. 28 niho turi, Abaheburayo igice cy'ikenda, ngo niko na Kristo amaze gutambwa rimwe ngo yishyireho ibyaha bya benshi. Cyo ngicyo cyarabaye. N'uwo murimo w'ubuntu, icyaha cyakozwe mu ijuru cyagombaga kugira ingaruka. Ariko nanone Imana kuko ari souverain, haleluya, kuko ikiranuka, izi neza ko n'ibyapfuye ibizura, izi yuko umuntu aje mu isi azakora misiyo runaka, narangiza yongera imurekipere. Haleluya, yongera imurekipere. Ntabwo ku munsi w'umuzuko abantu bari bazi ko muri Yerusalemu babona abantu bazutse, ariko ijambo riravuga ngo barazuka, ngo Yesu ageze ikuzimu arabazura, abakura ikuzimu arabazana, abantu bose ngo barababona mu murwa. Ntabwo bari bazi neza ko bari abantu bapfuye kuva kuri Adamu kugeza ku muntu wa nyuma wari wapfuye na cya gisambo hariya ku musaraba. Abo ngabo bose yabazuye, kuko yageze ikuzimu ababwira inkuru nziza, arababwira ngo ni ngewe Yesu Kristo, ni ngewe wahanuwe, ni ngewe wavuzwe muri Itangiriro 3:15, urubyaro rw'umugore ruzanesha Satani. Icyo gikorwa kiba kirabaye, abakura ikuzimu arabazana mu murwa, barababona. N'uwo murimo nicyo yakoze, nicyo ngicyo turimo, nicyo turi kwamamaza, turi kwamamaza iby'agakiza, turi kwamamaza amafaze y'agakiza, turi kwamamaza Yesu Kristo, Imana mu bantu. Paulo yaravuze, aravuga ngo, yabyandikira Timoteyo ibice 3 umurongo wa 16, reka mpasome. Timoteyo wa mbere ibice 3 umurongo wa 16, ngo sugushidikanya ubwira ubw'Ubumana burakomeye cyane. Wicyambere ngo Imana kwerekanwa ifite umubiri, icyo ni ikintu gikomeye, icyo ni ikintu kidasanzwe. Icyo cyaha Satani yakoze nuko Imana yagombaga kuzaza ikaba mu muntu, isa n'umuntu, kandi ikaba mu mubiri, kandi umubiri ari umunyantege nkeya. Umva, icyaha Satani yakoze nuko ya challenge Imana, ko Imana iremye umuntu yambaye umubiri, kandi umubiri urimo umunyantege nkeya w'icyondo, kandi igaba ifite umugambi wo kuzaba muri uwo mubiri. Haleluya, Imana ishimwe. Babwiye ko nukwiga, ariko turi gutandukanya imbyaro. Imana ishimwe cyane. Nige cyo gutandukanya indyo n'imoso, nige cyo gutandukanya ukuri n'ikinyoma, nige cyo gutandukanya ihene n'intama. Ariko intego niyo kuvana ihene tuzinjiza mu ntama, kuvana ihene zikava mu ihene zikinjira mu ntama. Imigani 27:11, ngo mwana wanjye inde Yesu Kristo, gira ubwenge kandi unezeze umutima wanjye, kugira ngo mbone uko nsubiza untutse cyaha mu ijuru. Mwana wanjye gira ubwenge
kandi unezeze umutima wanjye, kugira ngo mbone uko nsubiza untutse. Satani yatutse Imana. Ntabwo uyu muntu waremwe mu mukungugu mu gitaka ushobora kumuturamo. Gute se wamuturamo ukamukoreramo ukaba donc wowe nawe mukaba? Abamarayika barahari, kuki atari twebwe? Urumva iyo logique somehow ifite ishingiro, ariko ku Mana kuko ikiranuka muri byose. Ndavuga ngo nzakwereka ko gukiranuka umuntu ari mu mubiri bishoboka. Uwambere aza gukiranuka biramunanira, aragwa. Ni profete Satani ati nibyo, ariko ntabwo azi yuko ikiri inyuma ari uko Kristo azageragezwa nkatwe mu buryo bwose, ariko ntakora icyaha. Haleluya. Abaheburayo igice cya 5:7 ngo Kristo, n'Abaheburayo 4:15 ngo azageragezwa ngo nkatwe mu buryo bwose, ngo usibye ko atigeze akora icyaha. Yageragejwe mu buryo bwose. Satani aramugerageza ashaka kumukura kuri point yo kubaha Imana yambaye umubiri, ngo ariko ntiyigeze acogora. Yaragandutse kugeza ku munota wa nyuma, kuko intego kwari kugira ngo urubyaro ruboneke ku musaraba. Haleluya. Uwo murimo w'ubuntu rero uburabonetse. Uwo murimo w'ubuntu uburabaye muri iyo mibabaro, muri iyo souffrance, muri uko kugeragezwa uburyo n'ibumoso, haboneka urubyaro rw'umwuka. Urwo rubyaro rero ari rwo turirwo, nirwo rugomba kubyara urundi rubyaro, kugira ngo abantu bose bahindukirire umwami, kugira ngo icyubahiro cyose kibe cy'umwami. Nicyo gituma rero Pawulo arandika aravuga ngo si ugushidikanya ubwo urw'Imana burakomeye cyane. Imana kwerekanwa yambaye umubiri, yambaye umubiri w'umunyantege nkeya, kugira ngo ukoreremo ibintu bikomeye. Imana ishimwe cyane. Fata insinga z'amashanyarazi. Urusinga rw'amashanyarazi wamenya imbaraga zarwo ukuyeho iriya cover, iriya couverture irutwikiriye, niho wamenya ikibi imbere. Imana kubera ko ituye mu mucyo utegerwa, nta muntu washobora kuyibona ngo abeho. Niyo mpamvu byabaye ngombwa ko ishaka couverture ijyamo kugira ngo abantu bayibone, kugira ngo abantu bayikoreho. Kandi ibyo ibikora mu gihe ishobora kubikora mu gihe kimwe, muri iki gihe igakora ibindi kubera icyo ishaka. N'uyu munsi mu rubyaro irimo, kubera ko iri gukora ibyo ishaka muri iki gihe. Kubera iki? Kubera ko idutumye kugira ngo dutandukanye imoso n'indyo. Abumvaga bari iburyo kandi bari ibumoso bava ibumoso bazi iburyo. Kristo asanze Petero hari ari kuroba, umva ikintu yamubajije. Yamubajije ngo mwana wanjye, kandi ari ibumoso, aramaza ngo mwana wanjye, mbese mufite icyo kurya? Ngo nta kintu yari yafashe. Kubikorera ibumoso nukuruha, nukuvunika. Niho Yesu Kristo yasanze wa mugore w'umusamariyakazi ari kuvomera ku iriba. Iriya riba, Yohana 4, ririya riba rivuga iki? Rivuga ibyo abantu bakura mu mbaraga zabo ariko bakabigeraho barushye. Aravuga ngo tuvoma kure, duturuka kure, tukayabona bituruhije. Yesu Kristo arahanura, ari kuvuga. Yakobo igihe yafukuraga iriba, yavugaga iby'imibereho y'abantu, yavugaga iby'umuntu, uburyo umuntu agera ku bintu bimuruhije. Ariko Yesu aravuga ngo ni jyewe noneho numa kuri ayo mazi ukampereza iyo uko kubaho kwawe, uko gutekereza kwawe, ndaguhereza amazi y'ubugingo, kandi ntuzongera kugira inyota ukundi. Haleluya. Iyo umuntu amugezeho, iyo umuntu ageze kuri Yesu, inyota irashira. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ikiro ni igihe cyo guhamagara abantu, cyo guhamagarira abantu kuza. Abarushe n'abaremerewe muze musange mbaruhure, munyigiraho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, ndetse no kunkorera ntibiruhije, n'umutwaro wanjye ntabwo uremereye. Nibyo ngibyo, nicyo ngicyo. Iki gihe rero turimo kirategurira ikindi gihe. Iki gihe turimo
kirategurira ikindi gihe. Imana ishimwe. Reka nsome ibyahishuwe 12 umurongo wa 5 wa 6. Ndavuga ko iyi Bibiliya yose abahanuzi bahanuye Kristo wenyine, kugeza kuri Yohana wahishuriwe yavugaga Kristo, kandi akamuvuga muri bwa buryo bune: murimo w'ubuntu, murimo w'agakiza, imibabaro ya Kristo yagombaga guherukwa n'ubwiza bw'uburyo bwinshi. Imana ishimwe. Rega agakiza karasohoye, agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ese niba agakiza katwegereye kuruta igihe twizereye, ese karabaye cyangwa kazaba? Niba agakiza katwegereye kuruta igihe twizereye, ese karabaye cyangwa ntikabaye? Ntabwo agakiza igihe cyo gusohora kw'agakiza nicyo tugiye kwinjiramo. Gusohora kw'agakiza biri kumwe n'ubwiza bw'uburyo bwinshi. Imana ishimwe. Agakiza icyo cyitwa salvation ni final deliverance, ni ukuba delivered mu mwuka, mu bugingo no mu mubiri. Nicyo ngicyo dutegereje, icyo nicyo kije, nicyo kiri imbere. Icyo nicyo turi gusingira, nicyo twenda gukoraho. Final deliverance, agakiza. Kuko icyamuzanye bwa mbere, nabisomye nabibabwiye mu Baheburayo 9:28, icyamuzanye bwa mbere ko ari kugira ngo abyare. Ariko hinjiramo ikindi gihe, habaho kuvanga, imbyaro zirivanga. Ihene n'intama, urukungu n'amasaka, imoso n'indyo, ibintu byose birivanga. Ubu rero ni igihe cyo kugira ngo ibyo bintu bivangurwe. Nzabibasobanurira babwiye ko igihe ari igihe cyo gushyiraho fondasiyo no kuzamura, kubaka. Nzabibasobanurira mu byanditswe, nzababwira ibyo muri Daniyeli, nzababwira ibyo muri Ezekiyeli, nzababwira ibyo mu byahishuwe, nzabibasobanura mu buryo buhagije kabisa, ku buryo umuntu avuga ngo ndabisobanukiwe, mvuye aha ninjiye aha ngaha. Zagusobanurira intama n'ihene muri Daniyeli 8, zagusobanurira Daniyeli 7, zagusobanurira Daniyeli 2, zagusobanurira Daniyeli 3, gusobanurira Daniyeli 4, gusobanurira Daniyeli 9. Daniyeli ari gusenga yavugaga iki? Daniyeli yari profetiza iki? Yashushanyaga iki? Tuzabyumva, kandi ndabizi ko Yesu araza kuza. Reka mbabwire ikintu kimwe nemera, nuko mu bantu bagenewe agakiza abamarayika ntibabamo. Ariko iyo baza kuba baragenewe agakiza, ntabwo bakumvira ijambo ngo babure gukizwa, ntibishoboka. Iyo baza kuba baragenewe agakiza, ntabwo bakumva ukuri ngo bananirwe gukizwa, ariko ntabwo bagenewe agakiza. Abagenewe agakiza ni umwana w'umuntu. Abaheburayo 2 guhera ku murongo wa 14 umanuke, ngo abo yacunguye n'urubyaro rwa Aburahamu. 12 byashuwe niho ndi 5:6, ngo abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Umwana we arasahurwa ajyana ku Mana no ku ntebe yayo. Umwana yaravutse, ariko amaze kuvuka ngo ahita asahurwa ajyana ku Mana no ku ntebe yayo. Kuki yasahuwe? Ibyakozwe n'intumwa 3:20-21. Oya, ibyakozwe n'intumwa 1. Pardon, ntabwo ari 3, ni 1. Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere, gusahurwa ku mwana. Igice cya mbere byakozwe n'intumwa umurongo wa 10 n'uwa 11, ngo bakiraramye batumbira mu ijuru, akigenda abagabo 2 barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. 11, barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru, azaza atyo nkuko mumubonye ajya mu ijuru. Yesu bakuwemo, Yesu sahuwe,
uvanywe mu isi, uhungishijwe cya kiyoka gishaka kumumira, akurwa mu isi ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Uwo nguwo avanywe mu isi, yaragiye amaze gukora faze ya mbere yo kubyara itorero. Iyo faze niyo turimo, torero. Ariko haza kubaho kongera kuvanga, ibintu birivanga. Umurimo wa Kristo w'ubuntu uvangwa n'umurimo w'amategeko. Ikimana yavugaga, icyo yari yahanuye, urubyaro rw'umubiri rurongera ruraza rurivangavanga. Shyiriraho abantu amakondisiyo yo kubaho kugira ngo bemerwe n'Imana, kugira ngo Imana ibemere, kugira ngo birongera biraza birakura. Haduka ibinyoma mu isi nyuma y'umusaraba, nyuma yo gucungurwa, ngo Yesu ngo agakiza ngo kazagaruka kajya mu Bisirayeli. Vraiment gakiza karagaruka mu Bisirayeli. Ijambo rivuga ko nta muyuda nta mugiriki. Umuyuda ninde? Ni urubyaro rw'Imana. Umugiriki ninde? Ni rwa rubyaro rw'imoso. Ariko abo bose Yesu Kristo yabahurije hamwe. Nta muyuda nta mugiriki. Ntabwo azagaruka rero aje gucungura abantu, kuko icyo ntikizaba. Ahubwo azagaruka azanye agakiza, kuko yarasahuwe ajyanwa mu ijuru. Imana ishimwe. Yarasahuwe ajyanwa mu ijuru ku ntebe y'Imana. Kugaruka kwe rero ni final deliverance, agakiza total. Agakiza karasohoye, agakiza karasohoye. Mbona marayika, mbona Yesu aje n'abamarayika bamuherekeje, aje gukora agakiza, azanye umurimo w'agakiza wuzuye. Twasomye mu Baheburayo 4:9-28 ngo ikizamuzana, ikimuzanye rero ni ukuza gucungura, ni iby'agakiza. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umva, dusome, turacyari hariya mu Byahishwe 12, nkomeze ku murongo nongera nsubire kuri 10, ngere kuri 11. Ngo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti, noneho agakiza karasohoye, gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi, wahoraga abarega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu. 11. Nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. N'uwo mugambi w'urubyaro rw'Imana Kristo Yesu rero wahanuwe, agahanurwa mu bihe, agahanurwa mu buryo butandukanye. Umwuka wa Kristo wari uri ku batubanjirije basogokuruza. Umwuka wa Kristo ukamanuka ukaza. Umwuka wa Kristo kaburi muri twebwe uyu munsi nk'urubyaro. Uravuga ikintu kimwe, ni ukubyara urubyaro rw'Imana rw'abana bisumba byose, no kubabwira ngo mutegereze noneho agakiza kuzuye, kuko ikimuzanye ni final deliverance, ni ukubohora byuzuye by'iteka ryose. Aribwo aje kwima ingoma. Umva ikintu cyabaye. Umuhanuzi witwa Umwuka wa Kristo aje kuri Nebukadinezari, arahanura ngo abona igishushanyo, ngo ariko icyo gishushanyo hari uburyo cyari giteyemo. Icyo nshaka kwivugiraho ni amano yacyo. Ngo ayo mano yari ibyuma bivanze n'ibumba. Ibyo ngibyo ibyuma bivanze n'ibumba ni iki? Ni rwa rubyaro rw'umwuka ruvanze n'urubyaro rw'umubiri. Ngo ariko agiye kubona, ngo abona hahanutse akabuye katahanuwe n'umuntu. Ngo ako kabuye karaza gahera ku birenge, karabimenagura. Kamennye bya birenge, ngo igishushanyo cyose kiramenagurika gihinduka ivu. Umurimo ubu urarangiye. Ngo iryo buye ngo rirakura, ngo ryuzura isi yose.
ngo ubwo bwami ni ubwami bw'abera bisumba byose, ngo nabera bisumba byose. Naho ngaho turimo kwinjira, final deliverance, agakiza kuzuye, ubwiza bwinshi bw'uburyo bwose bwagombaga gukurikira imibabaro ya Kristo Yesu. Imana ishimwe. Nicyo dutegereje, cara utegereje, Imana ishimwe, ubwami buraje, umwami Yesu araje, ararekuwe. Yo, Imana ishimwe. Reka ndangirize ku ijambo rimwe, riri mu byakozwe n'intumwa gatatu, umurongo mpere kuwa 19 ndagera kuri 21. Nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku mwami Imana. 20. Itume Yesu ariwe Kristo wabatoranirijwe kera. 21. Uwo ijuru rikwiriye kwakira kugeza igihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Ngo uwo ijuru rikwiriye kwakira, haleluya, ngo uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza igihe ngo ibintu byose bizongera gutunganirizwa. Ijuru rifite Yesu, ariko rirenda kumurekura kugira ngo azanire urubyaro agakiza, ijuru riramufite, ariko riri kumurekura kugira ngo urubyaro rwakira agakiza. Imana ishimwe. Ijuru riri kumurekura. Turahari kugira ngo tubwire abantu ngo nimwitegura araje, ijwi rimubanziriza. Turabwira abantu iby'amahoro, turabwira ngo nimumwitegure kuko araje. Kandi muri mbye yaravuze ngo kwishime mu mitima yacu kuko imuhira ari hafi, ngo duhumure tuzaruhuka tutakibabara. Umwami araje. Turi muri ubu buzima rero, akira umurimo w'ubuntu, ubumana mu muntu, umuntu mu bumana buturuka mu mibabaro yabaye ya Kristo Yesu, ari byo abahanuzi bahanuye mu bihe bitandukanye no mu buryo butandukanye. Abahanuzi bose barahanura kugeza uyu munsi turi guhanura. Ni ikintu kimwe, guhera kuri Adamu kugera kuri Rurangwa uri kumva uyu munsi, twese turavuga ikintu kimwe, turavuga Yesu Kristo wenyine. Mwizere, wandikwe mu bana b'ijuru, kuko umwami wacu araje, aje kujyana abana, aje kubohora abana, kutujyana mu bwiza bw'uburyo bwinshi. Ariko ibyo bigomba kuba manifeste hano mu isi muri iki gihe gitoya. Itorero rigiye kugenda, hagiye kubaho ikintu bita ikintu mu isi kidasanzwe. Isi yose igiye guhura n'akaga gakomeye kubera ko urubyaro rwahagurutse. Ubu ibintu byahindutse. Imana ishimwe. Ishusho y'ibyo mvuga, soma ibyabaye muri Egiputa, urubyaro rwenda kuvamo. Rwari muri Egiputa, rwari mu isi ariko rutazwi. Igihe cyo guhaguruka kigeze, ibintu birahinduka. Ijambo riravuga ngo kuko yari arejo n'uyu munsi ni kwari, ntabwo ahinduka. Ngo bazabirukana, ngo ntabwo bazababwira ngo mugende mu mahoro, bazabirukana kubera ko bazavuga ngo ibintu muduteje ntitubibonye. Icyo kintu kirabaye mu isi. Some Ibyashuwe 3:10. Icyo kintu kirabaye mu isi.
isi yose igiye kugeragezwa. Reka nkubwire, isi yose igiye kugeragezwa, usibye umwana w'Imana wenyine ntabwo bizigera bimugeraho. Isi yose igiye kugeragezwa kuko ikimenyetso cya nyuma kije. Mu isi haje inzara, haje inzara mu isi. Isi iraje isonza. Izasonza mu buryo bubiri: izasonza mu buryo bw'umwuka, isonze no mu buryo bw'umubiri. Abantu bazasonza, bazashaka ijambo ry'Imana baribure. Abantu bazasonza inzara y'ibiryo kugeza ku rwego, icyo nicyo kimenyetso cya nyuma kizabanziriza kuza kwa Yesu. Ariko urubyaro ruzaba ruri mu mudendezo, ruzaba ruri mu mugisha, ruzaba ruri mu byishimo, kuko gucungurwa noneho kuzaba kwegereje. Umwami Imana aguha umugisha. Ndagushimiye kuba uri kumva iri jambo. N'igihe rero cyo gutandukanya indyo n'imoso, ihene n'intama, gutandukanya umucyo n'umwijima, gutandukanya urukungu n'amasaka. N'igihe cyo gutandukanya urubyaro rw'umwuka n'urubyaro rw'umubiri, kugira ngo umwami aze urubyaro rwiteguye. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turagushimiye mwami Imana yacu, turugushimiye kubw'ijambo ryawe, turagushimiye kubw'abaryumvise kandi rihinduye ibintu byinshi. Iri jambo rikuye abantu mu rupfu, ribinjije mu bugingo. Iri jambo rikoze umurimo w'iteka ryose, rizuye abapfuye, rikijije abarwayi, rihumuye impumyi, rikoze umurimo. Abari ibumoso bagiye iburyo, abari mu mwijima binjiye mu mucyo, abari mu ihene binjiye mu ntama, mu buryo bwose. Kandi kubw'iri jambo bakiriye ubugingo buhoraho bubonerwa muri wowe Kristo Yesu. Kandi umuntu wese agiye kugutegereza afite ibyiringiro by'uko ari umwana wawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen, amen.